Unyibutse bya bihe bya kera. Unyibutse bya bihe bya kera, ubwo nayoborwaga. Mana, ongera unyibutse bya bihe bya kera ubwo nayoborwaga n'umwuka wawe. Ikaze mu ndirimbo y'umunsi. Mwene data, nawe hari ibihe bya kera wagiraga ukayoborwa n'umwuka wera, none ubu usigaye uyoborwa n'umubiri, ibintu byarazambye. Nyamara wagize ubwenge wakitaye ku iherezo ryawe, ukongera ugasaba Imana ikakugarura ibihe byawe bya kera byo kuyoborwa n'umwuka wera. Umwanditsi wandikiye Abaheburayo yageze asanga basubiye inyuma, arababara cyane, ariko arabandikira arababwira ngo: "Ariko nubwo bimeze gutyo, mwibuke iminsi ya kera, uburyo mwihanganiraga imibabaro y'intambara nyinshi mumaze kuvirwa n'umucyo, ubundi mugahinduka ibishungero, mugatukwa, mukababazwa, ubundi mugasangira imibabaro n'abagirirwa batyo, ngo kuko mwababaranaga n'imbohe, mukemera munezerewe kunyagwa ibintu byanyu, mumenye yuko mufite ibindi mwabikiwe birusha ibyo kuba byiza bizahoraho, ngo nuko rero ntimute ubushizi bw'ubwoba bwanyu, kuko bufite ingororano ikomeye." Mwene data, hari ibihe bya kera ukwiye gusaba Imana ikagarura, ibihe wasengaga, ibihe wafashaga abantu, ibihe wasuraga abarwayi, ibihe wabwirizaga ubutumwa udacika intege. Ibyo bihe bisaba Imana ibikugarure, kuko muri iki gihe abantu benshi barabyibagiwe, basigaye biyoborewe n'impiya. Ariko Imana igufashe, ndagusengeye mu izina rya Yesu ngo ibihe byawe bya kera Uwiteka bigarure. Imana ikugirire neza, amen. Ubuntu bwawe Mana, nabaga nuzuye amahoro mu mutima, nari nuzuye umwuka wawe wera, akanwa kanjye katura iby'ubugingo, none ubu gasigaye katura amagambo yo kwihimbaza abakozi bawe. Mana, tugarurire bya bihe, Mana, dushaka kumva.